Mu gisibo bitwibutsa yuko turi ab'igihe gito, kandi icyo gihe gito nacyo cyuzuye umubabaro, cyuzuye intimba n'amaganya ndetse n'agahinda, ariko kuko Imana itwemerera kuyegera ngo idukize umubabaro, niyo mpamvu duca bugufi imbere yayo nayo ikatubabarira. Reka ibyo tubisange mu gitabo cy'Itangiriro ibice 3 umurongo wa 19. Haranditse ngo gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka, kuko arimo wakuwe, uri umukungugu, mu mukungugu nimo uzasubira. Birashoboka ko wajyaga wibaza amagambo cyangwa se ikimenyetso.